uyu munsi umuntu wibereye nyakarero cyangwa se mu birungarasha amakuru bw'ikubijana umuntu wari uri Kigali mu myaka 20 itambutse. Kuva umuntu yagera ku isi nigeze agarara mu gushakisha no kuvumbura ikoranabuhanga ryo kutworohereza ubuzima kandi isa n'ishaka kutugeza mu ijuru tudapfuye. Uyu munsi imbuga nkoranyambaga dukoresha ziri kutworohereza ubuzima kurusha ikindi gihe cyose cyabayeho. Tumenyera amakuru, duhahiraho, twoherezanya amafoto, dutoreraho, dufite inshuti zibarirwa mu bihumbi zo tuzi n'izo tutazi hirya no hino ku isi, tunyuzaho imigambi yacu karundura, tunyuzaho ubuzima bwacu bwite, mbega dukoreraho hafi buri kimwe kandi twumva ari nk'ubufido ntacyo bidutwaye kubera ko tutembera isi tutavuye aho turi. Nyamara nubwo ibyo byose tubikora, tubikora tutitaye ku ngaruka izo ari zo zose zishobora gukururwa cyangwa se zishobora guterwa n'ibyo twakoreye ku mbuga nkoranyambaga cyangwa se twatangarijeho, dore ko nta banga na rimwe riba ku mbuga nkoranyambaga. Amakuru yose twerekeyeho tunyuza ku mbuga nkoranyambaga aba umutungo uhambaye ubarirwa mu miliyoni y'amadolari ku bandi bantu runaka. Wabishaka utabishaka, amakuru yacu bwite niyo yifashishwa mu gukora iperereza, ubutasi, kumena amabanga, kwamamaza n'ibindi. Nyamara buri gihe tugirwa inama yo kwitondera ibyo dutangariza ku mbuga nkoranyambaga. Hero wanditse kuri Facebook riba nka zabu nshyashya ivumbuwe n'aba data brokers, aya ni amakampani y'ubucuruzi bushingiye ku kugurisha amakuru yacu bwite. Aba bakusanya amakuru atwerekeyeho yose bakayacukumbura, bakayasesengura, maze ubundi nyuma bakayagurisha ku yandi makampani y'ubucuruzi runaka mu rwego rwo kutwamamarizaho. Aba data brokers bakurikirana isegonda kurinda amakuru yose atwerekeyeho. Abazi neza abo turi bo, bazi ibyo dukunda, bazi ibyo twanga, kubera ko imbuga nkoranyambaga zabafashije kumenya abo turi bo. Umwirondoro wacu wafi ya wose ububitswe n'aba data brokers, kubera ko imyirondoro yacu ishobora kubonwa n'isi yose kandi ubuzima bwacu bwite tubusangira n'abo tutazi. Uyu munsi reka tuganire ku buryo tutazi ibyo tunyuza ku mbuga nkoranyambaga cyangwa se amakuru yacu bwite twerekeyeho ari ibicuruzwa bihambaye byinjiriza aba data brokers miliyari 200 z'amadolari buri mwaka. Data brokers ni abasaruzi basarura ibyo twakoreye cyangwa se twatangarije ku mbuga nkoranyambaga cyane cyane amakuru yacu bwite twerekeyeho. Ibyo tugiye kuganiraho nabikuye mu gitabo cyitwa Hello World, How to be Human in the Age of Machine, Chahana Flash. Mbibutsa ko iki ari ikiganiro cyitwa Bimenye Mutegurirwa nanjye Berera n'ikimye Mukiza. Ikiganiro gitambuka kuri Mwarimu Show. Bye, kaze muri iki kiganiro. Uyu munsi abantu barenga miliyari enye bakoresha internet ku isi, abarenga miliyari 2 bakoresha Facebook. Nyamara bamwe muri twe twagizwe imbata cyangwa se twabaye abacakara ba za telefoni zacu cyangwa se mudasobwa zacu iyo turi ku mbuga nkoranyambaga. Twirirwa cyangwa se tukarara ku mbuga nkoranyambaga turi kohererezanya ubutumwa, amakuru cyangwa se amafoto, tubyita gucatinga, tuba turi gucatinga. Gusa uyu munsi umwe mu mitungo uhambaye cyangwa se uburyo buhambaye amakompanyi y'ubucuruzi akoresha bugezweho ni ukwamamaza ashoboka hose mu buryo bushoboka bwose runaka. Amakompanyi runaka ashobora akayabuka amafaranga menshi cyane mu rwego rwo kwamamaza no gukundisha abantu ibyo bakora, kubera ko ubuzima bwabo bwubakiye mu kwamamaza. Uwabuze umuranga aheze mwa nyina, mbanza ari ukuri koko wa mugani w'Abanyarwanda. Gusa birasa naho data brokers babyumva kuturusha. Uyu munsi ntabwo ari ibanga ko kwamamaza ariryo zingiro ry'amamiliyari ku ba data brokers. Izo kompanyi za data brokers zikusanya amakuru yose twerekeyeho zayakuye ku mbuga nkoranyambaga dukoresha buri munsi nka Facebook, Twitter, WhatsApp, Instagram, maze zikayagurisha ku yandi makompanyi y'ubucuruzi mu rwego rwo kutwamamarizaho. Aya makuru rero ni yahereza icyerekezo kompanyi zishaka kwamamaza ibikorwa byazo icyo dukwiye guhabwa cyangwa se kwamamarizwaho binyuze mu mamenyesha cyangwa se notification cyangwa se kukwizi, kubera ko baba badufiteho amakuru ahagije. Mu gihe kingana na kimwe cya kabiri cy'isagonda
ufunguye internet yawe cyangwa account yawe y'urubuga runaka ukoresha, zambuga nkoranyambaga cyangwa se za company za data brokers zita zimenyesha vuba na bwango za company z'ubucuruzi cyangwa se zishaka kwamamaza ko twamaze kugera ku mbuga nkoranyambaga, maze tukatangira tukabona amamenyesha cyangwa se notification cyane cyane y'ibintu dukunda. Muri make zira notifications duhabwa zisobanuro cyangwa se zikagaragaza abo turibo, kubera ko kenshi zira notifications duhabwa ku byo twandika tureba mbega ibyo twiriwe dukorera ku mbuga nkoranyambaga. Ibyo dukorera ku mbuga nkoranyambaga byose biha amahirwe afatika aba data brokers kumenya neza abo turibo, kubera ko niba umwe mu bakoresha imbuga nkoranyambaga menya neza ko hari abantu bakuzi neza kurusha uko wiyizi. Aba data brokers bafite hafi imyirondoro yacu yose, bazi neza amazina yawe, imyaka yawe, uburebure bwawe, ibiro byawe, aho utuye, aho ukorera, umuryango wawe, inshuti zawe, ibyo ukunda, ibyo wanga, nimero ya telefoni yawe, imeri yawe, nimero y'indangamuntu yawe, ubwoko bw'imiti ufata, mbega bazi hafi buri kimwe cyose cy'ukwerekeyeho. Aya makuru rero bayaheraho bakagurisha ku makompanyi runaka y'ubucuruzi, kugira ngo ayo makompanyi y'ubucuruzi amenye neza ubwoko bw'ibyo bagomba kutwamamarizaho, bisa naho wowe ubwawe uri notification baguha. Muri make ibyo twita amabanga yacu bwite siko bimeze, ahubwo amakuru yacu bwite aba ku karubanda. Well, as you said, we're in an economy where data is the new currency. And companies are collecting all kinds of information about individuals. Nkuko bivuze turi mu bukungu, aha makuru ari amafaranga mashya. Aya makampanyi akusanya amakuru y'abakoresha imbuga nkoranyambaga, nko kumenya aho dutuye, imeri zacu, amakarita dukoresha, akazi dukora, abana dufite, niba dukoresha Facebook cyangwa Twitter, ndetse n'abadukurikira uko bangana. Aya makampanyi akusanya amakuru mu rwego rwo kutugurisha no kutwamamazaho binyuze mu mucyo n'ibindi. Bagerageza guteza imbere ibicuruzwa byabo bitandukanye ku masoko atandukanye, ikindi kandi bagerageza kwirinda ubucuruzi butemewe n'amategeko. Uwo yari Natasha Singer, umunyamakuru wa The New York Times. Yatubwiraga impamvu mu makompanyi runaka cyangwa se ba data brokers batwamamarizaho cyangwa se badutwarira amakuru yacu, bakusanya amakuru yacu. Uyu munsi ni gake twibaza cyangwa se dutekereza wizi mbuga nkoranyambaga zikura akayabo k'amamiliyari y'amadolari zifitiye umunsi. None se utekereza ko megabyte ukoresha cyangwa se wifu ukoresha arizo zigira abanyiriza imbuga bamwe mu bahirwa isi cyumbikiye? Kimwe mu bimenyetso bigaragaza ko megabyte cyangwa se wifu ukoresha rigira uruhare ruto mu iterambere ry'izi mbuga ni Facebook Free Mode. Facebook Free Mode ni uburyo bwashyizweho na Facebook bwo kuba wakoresha Facebook nta megabyte ufite cyangwa se nta internet ufite. Ariko si uyu munsi tujye twibaza impamvu urubuga nka Facebook rushyiraho uburyo bwo kuyikoresha ku buntu buzwi nka Facebook Free Mode. Ariko mu isi nyungu bishoboka gute, sibye kuba hari ibanga ryinshi nyuma y'ibi byose? Uyu munsi hari gahunda ya mudasobwa cyangwa se sisitemu yatangiye kukwigaho kuva watangira gukoresha imbuga nkoranyambaga cyangwa se internet. Iyo sisitemu ni algorithme. Algorithme abizi imibare murayizi cyane. Gusa algorithme tugiye kuvuga aha ni gahunda ya mudasobwa inonosora amakuru ihawe cyangwa se ibyo twakoreye ku mbuga nkoranyambaga, igakuramo igisobanuro runaka, wenda nk'ibyo ukunda, ibyo wanga, kandi ikabikorana ubushishozi ku buryo ari byo bashingiraho bakwamamarizaho, bityo bakagira ibyo duhabwa bitewe n'ubwo baba basobanukiwe neza ibyo dukunda, ibyo twanga, amarangamutima yacu, maze bikabaha ubushobozi bwo kumenya ibyo dushaka. Uyu munsi birasa naho imbuga nkoranyambaga ziri kudukoresha ibyo tutakabaye dukora, rimwe na rimwe bikatugira n'imbata. Gusa uyu munsi rimwe mu bihugu byatangiye urugamba rwo kwaka ibisobanuro by'ikiye makuru akoreshwa n'uburyo arindwa. Nko mu gihugu cy'Ubudage hari ikigo gishinzwe amakuru cyitwa Germany's Federal Information Commission, kigamije kotsa igitutu Facebook ngo ihindure imikorere. Bitari ibyo, mu mwaka wa 2022 kizahagarike burundu page zose za Facebook muri icyo gihugu. Ibi bije nyuma y'aho umuryango wunze ubumwe bw'Uburayi washyizeho ikigo gishinzwe kurinda amakuru cyitwa European Data Protection Authority, gishinzwe gushyira amategeko agamije kurinda abanyaburayi bose, General Data Protection Regulation, GDPR. Uyu nanone ni Natasha Singer, umunyamakuru wa The New York Times.
Ikibazo si uko dukoresha imbuga nkoranyambaga. Ikibazo ni ibijyanye n'ibyo tugura n'aho tubigurira. Amakuru menshi akusanywa avuye mu by'abaturage bakoze. Nk'imitungo, imisoro, gutora, ibi byose ni ibintu utahisha. Cyo kimwe naho wahagarika gukoresha imbuga nkoranyambaga ariko ugakoresha amakarita bazamenya ibyo waguze. Mbo, ndatekereza ko ikibazo ari cyo dutekereza kuba twabikoraho nka sosiyete. Kuko turajya ahantu isi zabimeze nk'umudugudu mu bijyanye no gukusanya amakuru. Gusa ndabaza, ese sosiyete yo turashaka kugabanya ko badukusanyaho amakuru? Ese turashaka gukora mu mucyo? Aya makampanyi azajya tubwira impamvu akusanya amakuru yacu n'icyo bagiye kuyakoresha? Igisubizo njye sinyizi, akazi kanjye ni ukubabaza. Ikigaragara cyo ikibazo cy'amakuru yacu bwite akusanywa agasesengurwa n'aba data brokers nyuma bakayagurisha ku yandi makompanyi runaka y'ubucuruzi bagamije kutwamamazaho gikomeje gutera inkeke ku buryo hari n'abatangiye urugamba rwo kubirwanya. Ariko se amakuru turwanira uyu munsi habaye hari umuntu runaka cyangwa se ikintu runaka gifite amakuru y'abantu bose batuye ku isi? Ni nancoresha ikiganiro, ikiganiro kitwa Bimenye mutegurirwa nanjye Berenda n'ikimye Mukiza, ikiganiro kitambuka kuri Mwarimu Show. Mukomeze mukubwe neza n'abashimiye.